Hello my guys, umunsi ngiye kuguha amafaranga, nawe ngiye kuguha amafaranga, ukorera amafaranga. Amafaranga turayakora kuri Stamura Agency. Ni business iri gukorerwa online, hanze tuyifungure mbere ko tugiye kujya twikorera amafaranga. Mu gihe turi kureba video kuri YouTube na TikTok ukabona amafaranga, harimo n'ibindi byinshi. Urafungura kuri ya link ndagwa, urakora muri description ndaguhamo link, then ufungureho account. Hano hambere urabona hariho izina, kabiri hakabamo mobile ni numero bashyiramo, gatatu ni namba, hano kane ni password ubonye ukayishyiramo, ugahita ihindura ugashyiramo igihugu. Dushyiremo igihugu cy'u Rwanda, waza ukirebemo ugishyiremo. Uraza ugishyiremo. Tukirebe tugishyiremo, nk'uburanga ino business irimo irakora neza cyane, amafaranga arimo. Hari n'ibintu byinshi cyane rwose. Dore u Rwanda ruhitamo. Hano nkwibutsa akandi kantu ko hariya kuri mobile urashyiramo u Rwanda, no then uhita creatinga. Urahita ari muri mobile, urahita wimuka ku ipaje imeze gutya. Kugeza ku ipaje yo kwishyuriraho, uraza ukande bino, kohereza amafaranga mu mahanga, hitamo umubare, bakurikiza ariya mabwiriza. Then ngiye ubwo account namaze kuyifungura, shyiramo password nashyizemo ahandi, nagize nshyiramo n'intuzo. Ubwo bino biba iyo umaze kwishyura. Hano urabona ngo welcome back menya 1 kuri Stamura, ufite ibicuruzwa 10 bya digitale. Kuri wowe harimo iyamamaza, amafaranga yo, itangazo yo YouTube na trivia n'ibindi byinshi kuri wowe. Sisiteme yo kwishyura ubu irakora kandi vuba, irakora kandi ikora. Hano twashyize muri dashboard, nkwereke ngo amafaranga noneho arava hehe. Hano ha trivia ni ibibazo bazwa bakasubiza, YouTube video, TikTok video, game. Noneho akandi kantu hano karimo, iyo umaze gufungura bahita baguha bonus inote ya 5. Noneho hano akandi kantu, ufite Instagram bahita baguha follow 500. Follow 500 zihita uzibona. Noneho uhita ukanda hano handitse ngo watch. Biza bimeze gutya, bagahita baguha video, uraza kureba amasegonda 10 bakaguha amafaranga arigiye kuza hano. Tugereze tuyirebe ihagere. Kwibutsa ukana subscribe. None mugiye kujya nkugeza ibintu by'amafaranga gusa, mu by'amafaranga. Urana twanda hariya mo hagati. Watch urebe, tugereze turebe n'amasegonda yacu ko abara amafaranga akaza. Ugize ikibazo wambaza kuri nimero ya WhatsApp nashyizemo muri description na hano kuri screen yawe, 0722 079 urabona ko video ziri kureba, ziri no gukina n'amagame. Hari n'ibintu baguha bya ntuza ushyira kuri ntuza kuri WhatsApp, then ukajya ugahembwa status wagize. Aho status imwe bari igiceri cya 50, views imwe ya status. Hano n'ibindi bita spin, harimo ibintu byinshi cyane, hari ibintu byinshi.
iki bakita sipini, urakarwa amahirwe uguyemo akaba ariyo urya. Ushobora gukarwa no mu 10, ukaraze muri 5, unagenda n'akaraza mpita nigura muri 324. Ne aba ari amahirwe yawe. Ushobora gukarwa ugahita ugwa mu 10, muri 5. Nkubwira ngo ibi bintu kubikurikirane birimo amafaranga. Nkwibutsa ko ushora 4,500. 4,500 niyo ushora. Ciya harimo ibintu byinshi, ibi byose na ads aho ireba nayo bakaguhemba. Hano ni ibintu byinshi n'amafaranga muze dukorera amafaranga kuri online. Nkwibutsa gukora subscribe kuri Menya Studio, tukajya duhora tubana, ntabwo ibintu by'ubwenge. Ciao.